cyo tubasaba nuko mudufasha gukora subscribe, mugakora comment na share, bizadufasha hanyuma dukomezanye urugendo. Imana yo mu ijuru ibampera umugisha. Nkuko nubundi twabibasezeranije, twababwiye ko tuzongera kugaruka tukabana kandi tukaganira. Rero tubahaye ikaze mu dutega amatwi, kandi turizera ko ibiganiro tugiye kubagezaho bizakomeza kubanogera. N'uyu munsi rero turizera ko ibyo turi buganire rwose bikora ku mitima kandi mukamenya ukuri ku ijambo ry'Imana. Murakoze cyane. Ya murakoze cyane Pasiteri, n'ubundi turakwiyegereje cyane nk'uko mwari mwabitwijeje yuko muzongera mukabana natwe, kandi mwagiye mubibona muri komenti abantu bagiye bavuga yuko bakeneye gusobanukirwa neza iby'ijambo ry'Imana, kuko hari igihe abantu babwirwa ibintu ariko ugasanga ibyanditswe byera babisobanuye nabi, babisobanuye bakurikije icyo bifuza ku bantu. Hanyuma bagiye batubwira kenshi cyane ku bakozi b'Imana bari kugaragara muri iyi minsi ya none, ariko noneho reka duhere ku cyo twabijeje ubutaha. Bagiye batubwira byinshi, hari abagiye bavuga batese ko turi kugenda tubona abantu bakora ibitangaza bagira gute, ariko reka icyo wenda nacyo turaza kukivugaho, ariko reka duhere ku cyo twabijeje ubutaha. None Pasiteri, hari ikibazo abantu bakomeje kugenda bibaza cyane, ku kibazo kigendanye n'abadamu. Bibiliya ivuga iki ku badamu bahagarara imbere y'iteraniro babwiriza, abadamu bayobora insengero, ugasanga nibo bakuru b'insengero kandi insengero zirimo abagabo? Ese Pasiteri, ibyo bintu Bibiliya irabyemera? Murakoze cyane. Nk'uko nabibasezeranije ubushize ko tuzabasha kuganira kuri insanganyamatsiko. Iyi nsanganyamatsiko imaze igihe igoye abantu, kubera ko abantu nyine baba bafite imyizerere itandukanye, bigatuma basobanura Bibiliya uko itari, ugasanga byavuyemo n'amadini amwe atandukanye bivuye ku gusoma Bibiliya, ariko kubera kutiga no kudasobanukirwa bigatuma bizera ibitari byo. Iki kintu cy'iyi nsanganyamatsiko ivuga ngo mbese abagore bakwiriye guhagarara mu itorero bakabwiriza abantu, cyangwa bakwiriye kuba abayobozi b'amatorero, icyo ni ikibazo abantu benshi bibaza. Impamvu bakibaza bashingira mu ijambo riri mu Bakorinto ba mbere igice cya 11, duhereye ku murongo wa 33 tukarangiriza ku murongo wa 35. Ndasaba ngo muntege amatwi kugira ngo twumve neza ijambo ry'Imana. Nitumara kuritega amatwi turaza gusobanukirwa neza icyo Bibiliya ivuga ku babyeyi cyangwa abamama. Bibiliya iravuga ngo kuko Imana itari y'umuvurungano ahubwo ari iy'amahoro, nk'uko bimeze mu matorero yose y'abera. Abagore nibacecekere mu materaniro, kuko batemererwa kuvuga, ahubwo baganduke nk'uko amategeko nayo avuga. Kandi nibagira icyo bashaka kumenya babibarize abagabo babo imuhira, kuko biteye isoni ko umugore avugira mu iteraniro. Amen. Iri jambo niryo abantu bibazaho, bibaza batese ko Bibiliya ivuze ko umugore adakwiriye guhagarara mu iteraniro ngo agire icyo avuga, kandi yaba nakeneye kugira icyo abaza akakebariza umugabo we imuhira. Ni ukubera iki ubu bamaze kugira aho baba n'abayobozi b'amatorero kandi bakaba barahawe ijambo binyuranye na Bibiliya? Iki ni ikibazo abantu benshi bibaza, n'abanyamadini bibaza, cyangwa abakristo batarasobanukirwa ijambo ry'Imana bakibaza iki kintu, ndetse kikagenda kiviraho n'imyizerere itandukanye. Turabizi neza kuko hari amatorero atemerera abadamu guhaguruka ngo bagire icyo bavuga.
hari n'abandi babemerera bakagira icyo bavuga. Rero ndagira ngo rwose mbasobanurire, mbabwire ukuri kw'ijambo ry'Imana kuri iyi ngingo, kugira ngo tubashe kumenya ukuri kw'ijambo ry'Imana. Icya mbere nabanza kuvuga nuko tugomba kumenya ko Bibiliya ari nk'ishyamba. Ishyamba rinini cyane, ndetse iyo umuntu apfuye kuryinjiramo atazi aho agomba gusohokera, hari igihe azimirira muri iryo shamba agatakara. Urabizi cyane abantu bagiye baba ahantu hari amashamba bakunda kubibona ko hari igihe umuntu yinjira mu ishyamba akazimirirayo kubera kuko ari ishyamba atazi. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ni byiza kuryiga. Hari ibyo twigishwa n'Umwuka Wera, hari n'ibyo tugomba kwiga tukicara ku ntebe mwarimu akatwigisha akatubwiza ukuri kw'ijambo ry'Imana nicyo rivuga. Iki kintu rero nitwirengagize ijambo twatangireho ku murongo wa 33 rivuga ngo kuko Imana atari y'umuvurungano. Twibaza impamvu Paulo yavuze iri jambo ngo kuko Imana atari y'umuvurungano, ni bigaragaza ko hari umuvurungano wari wabayeho. Kugira rero ngo usobanukirwe impamvu y'iri jambo, nuko ugomba kubanza kumenya mbese iri jambo Paulo yarivuze ari he, yaribwiye bande, yarivuze kubera ihe mpamvu. Kuko ijambo ry'Imana ntabwo ari coupe coller, ntabwo ari gufata ikintu ngo gikopororo gishire ku kindi. Oya, nubwo iyo tugiye mu isi y'umwuka bigira uko bigenda bihura, simbihakana, ariko banza umenye ngo se aba ni bande Paulo yari mabwira, ni iyihe mpamvu yatumye ababwira. Ibigaragara neza, Paulo yarageze i Korinto, ni hariya mu Bagiriki. Agezeyo rero mu materaniro asanga, kuko mu mico ya kiriya gihe abadamu ntibakundaga kwiga ngo bajye mu mashuri asanzwe bige bamenye, wasanga abagabo ari bo biga. Bigeraho rero bari mu materaniro wasangaga abagore kubera kutamenya no kudasobanukirwa ndetse n'indimi, Paulo yabahagaze abwiriza, abadamu ntibabashe kumva no gusobanukirwa ibyo Paulo arimo avuga, bigatuma umugore yegera umugabo we akamubaza ati se ibyo avuze ni biki. Kubera ibibazo abagore babaza abagabo babo mu itorero ry'i Korinto bitera akajagari. Bimaze gutera akajagari k'urusaku, noneho bikaba nk'aho bitabaye amateraniro, bikabamo akajagari. Niyo mpamvu Paulo yavuze ngo kuko Imana atari y'umuvurungano, bitewe nuko yabonye habayeho gusakuza mu itorero. Ariko gusakuza kuvuye ku bagore barimo babaza ibibazo batumva ku byo Paulo arimo kubwiriza, bituma Paulo atanga iri tegeko, aribwira abagore bari muri iryo torero ry'i Korinto kugira ngo bazajye bacecekera mu materaniro. Niba kazajye bavuga bazajye baceceka, niba hari ibibazo bashakaga kubaza abagabo mu itorero babibabarize imuhira iwabo. Iki kintu cyagoye abantu kucyumva, bakibwira ko kigomba kuba in general mu matorero yose ko umugore adakwiriye kuvuga. Iki kintu abantu bakwiriye kukimenya bakanagisobanukirwa. Ariko mu by'ukuri urebye mu bisanzwe nta na hamwe Bibiliya ibuza umugore kugira icyo ahagarara mu rusengero akavuga cyangwa kuyobora abantu ngo abayobore cyangwa ababwirize. Nta na hamwe Bibiliya ibivuga, gusa bishingikiriza kuri iri jambo Paulo yarimo abuza abantu gusakuza. Mu yandi magambo kugira ngo turyumve neza, yabujije abadamu gusakuza mu rusengero
nabo basakuzaga bashaka gusobanukirwa ibivugwa mu materaniro batarimo batahura. Pawulo abategeka kubibariza mu rugo kugira ngo hoye kuba umuvurungano mu itorero. Ariko mu by'ukuri sanse y'iri jambo y'ukuri nuko Pawulo yabuzaga abantu gusakuza. Ni ukuvuga ngo amateraniro iyo abaye, uhagaze hari imbere niwe ugomba gutegwa amatwi wenyine akumva. Ntiyakwiriye kumva undi muntu avuga ku ruhande. Nico yashatse kuvuga. Mu yandi magambo nuko uwo mwanya ari abagore barimo basakuza. Ariko iyo bajya kuba ari n'abagabo barimo basakuza, yari kubabwira ati mwa bagabo mwe muceceke, umugabo ntakazajya avuga mu itorero. Ariko kubera kuko abarimo basakuza ari abadamu, niyo mpamvu iri jambo benshi bariyobeyeho bakibwira ko abadamu batagomba kuvuga mu itorero. Cyangwa rwaba urubyiruko rurimo rusakuza, Pawulo yari kubabwira ati mwa rubyiruko mwe mureke mujye muceceka mu materaniro. Ariko rero abantu kubera kudasobanukirwa icyo kintu bakibwira ko abadamu batagomba kugira icyo bavuga mu materaniro. Icyo reka nkivuge gutyo, ariko nanone kugira ngo mumenye ko aya magambo mvuga, ndagira ngo nifashishe Abagalatiya. Mumfashe, twashatse kugira ngo timazi tuyicishe ku myizerere, tumenye ukuri kw'ijambo ry'Imana. Mumfashe dusome Abagalatiya igice cya 3. Noneho igice cya 3 dusome umurongo wa 28 w'igitabo Pawulo, urwandiko Pawulo yandikiye Abigalatiya. Haravuga ngo none ntihakiriho umuyuda cyangwa umugiriki, ntihakiriho imbata cyangwa uw'umudendezo, ntihakiriho umugabo cyangwa umugore, kuko mwese muri umwe muri Kristo Yesu. Iri jambo rirerekana ukuri kose. Rirerekana ko ikintu c'ivangura no kurobanura ku butoni kitakiriho. Yesu avuga ngo ntihakiriho umuyuda cyangwa umugiriki, nuko umugiriki yari umunyamahanga, umuyuda akaba ari we nyiri sezerano ry'Imana. Ariko Pawulo arababwira ati rero ibyo byakuweho. Iby'imihango y'idini y'abayuda ntabwo bikigira icyo bitwara abanyamahanga nk'abagiriki. Twese twabaye umwe muri Kristo Yesu. Aravuga kandi ati ntihakiriho uw'imbata n'umudendezo, kuko icyo gihe bagiraga abantu bakaba imbata z'abandi. Ariko aravuga ati abantu bose babaye umwe. Aravuga ngo nta mugabo nta mugore muri Kristo Yesu, twese turi umwe. Mu yandi magambo rero, iri jambo ryonyine ubwaryo riratsindagira ko n'umugore agomba guhagarara mu materaniro akavuga, kandi ko umugore agomba kuyobora. Icyo iri jambo rirabitsindagira kandi rirabigaragaza. Uko muri Kristo Yesu turi umwe, nta mugabo nta mugore. Kandi ntihakiriho umuyuda cyangwa umugiriki, ntihakiriho uw'imbata cyangwa uw'umudendezo, twese turi umwe muri Kristo Yesu. Uwo nguwo umwe uvugwa n'uwuhe rero? Turi umwe muri Kristo Yesu, twese turi abahamya. Fashe turangirize gusoma, wenda pasiteri ntaragera kuri ngaho. Hari ikibazo ngize cy'amatsiko, kuko nanjye iki kibazo najyaga nkibazaho cyane. None uri kudusobanurira uti kiriya gihe Pawulo yabuzaga abagore kuvuga mu iteraniro kubera ko basakuzaga bari gusobanuza ibyo badasobanukiwe, cyangwa se uwigishaga ari kuvuga mu rurimi batumva, bagasobanuza abagabo babo kugira ngo basobanukirwe. Ariko iyo abantu bigisha cyangwa se abitwa ko ari abapasiteri bahagarara basoma icyo cyanditswe, babwira abantu bati nimubone n'aha ngaha Bibiliya byemeza neza yuko umugore adakwiye kuvuga mu iteraniro. Hanyuma rero wa mukristo wicaye hari inyuma ahita yumva yuko ikintu Bibiliya ivuze byanze bikuze nta kindi agomba kurenzaho, ko nta mugore ugomba guhagarara imbere y'iteraniro. None se pasiteri, mu by'ukuri nanjye hari ikibazo nabaza aho ngaho. Niba mutubwiye yuko kiriya gihe wenda Pawulo yabuzaga abagore guhagarara mu iteraniro bitewe n'uko babazaga ibyo badasobanukiwe,
none ni gute umugore ashobora kuba yarananiwe kubaka urugo rwe yarangiza akajya guhagararira itorero, kandi ugasanga umugabo bashakanye yaragiye, ndetse ugasanga umugabo yabaye nk'aho ariwe yahukanye. Ibyo bintu bireze cyane, ugasanga umugabo yavuye mu rugo yaragiye, umugore asigaye ahagarariye itorero. Wenda tusobanukiwe neza yuko umudamu kuba yahagararira itorero bishoboka, kuba yahagarara imbere y'iteraniro akabwiriza bishoboka. None se ko tuzi neza yuko abantu baza mu rusengero baje gushaka ibibaruhura, nk'uko watangiye ukomeza abantu mufite ibibazo mwihangane, ni gute umukirisitu azajya kuri uriya mudamu w'umupasiteri agiye kumuruhukiraho kandi nawe ubwe urugo rwe rwaramunaniye? Aho ngaho rero naho pasiteri rwose nagira ngo dusobanurire neza, ni gute umudamu yayobora itorero kandi urugo rwe rwaramunaniye kuruyobora? Icyo kibazo nayo navuga ngo nindi nsanganyamatsiko twakagombye kubonera undi mwanya muremure, ariko nanone reka nse nk'ubivugaho bukeya. Yaba umugore cyangwa umugabo ayobora, ni ukuvuza uruhande rw'umugore, ariko hari n'umugabo ubaho umugore yaramurenaniye yaramutaye. Impamvu navuze uruhande rw'umugore ni uko umugore we twarimo tuvugaho, twari ku ijambo rivuga hejuru y'abagore, ntacyo. Ariko nanone muri bombi, yaba umugabo yaba umugore, iyo umwe habaye impamvu zituma batandukana, umwe akagenda, utese mbese yakomeza kuyobora itorero? Icyo nabivugaho, mureba impamvu yabiteye, mureba impamvu yateye gutandukana kwabo, mukareba niba iyi mpamvu uwo yavuyeho. Kuko kubana k'umugabo n'umugore ni mu bwumvikane, ariko umwe muri bombi, umugore avuze ngo njye simbishaka kubana n'uyu mugabo, ntabwo mwamumuhambiriyeho ku ngufu. Cyangwa umugore avuze ati simbana n'uyu mugore, ntabwo nawe wamumuhambiriyeho ku ngufu atabishaka. Ibyo wenda tuzabonera umwanya wo kubiganiraho. Ariko nanone icyo navuga, mu gihe bigaragara ko niba ari umugabo uhagaze mu murimo ariko umugore agahitamo guta umugabo, uwo mugabo nta mpamvu yamuhagarika ku murimo, yakomeza agakora. Kuko umurimo w'Imana atigeze awuhemukira, n'urugo rwe yagerageje uko ashoboye, ariko wenda pate nawe uwo bashakanye aramunanira. Icyo gihe agomba gukomeza umurimo w'Imana. Cyangwa niba ari umugore bigaragara ko umugabo yamutaye akagenda, wenda mwakurikirana mugasanga mu by'ukuri umugore uruhare rwe kugira ngo batandukane ntirufatika, nta ruhari, we akeneye kubaka, uwo mugore nawe yakomeza gukora umurimo w'Imana. Gusa icyo cyo wenda tuzagishakira insanganyamatsiko. Nta kibazo, nacyo tuzakivugaho birambuye, ariko icyo ni ikibazo nanone abantu bibazaho cyane, ariko reka tuzagira umwanya nawe uhagije tuzagiha umwanya. Nyemerera ndangize iyi nsanganyamatsiko twari turiho. Narimo mvuga ko nta mugiriki, nta muyuda, nta w'imbata, nta w'umudendezo, ndetse nta mugabo nta mugore, muri Kristo Yesu bari umwe. Ibi biri hano mu Bagalatiya igice cya 3 umurongo wa 28. Naringize ngo niba turi umwe gute, nicyo nashaka kugira ngo nsorezeho. Dusomye igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, igice ni icya mbere, duhereye ku murongo wa 8. Ni ijambo Imana yavuze ukuntu bazakira umwuka wera. Ni ijambo rivuga ngo icakora muzahabwa imbaraga z'umwuka wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudeya n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Iri ni isezerano
Yesu yatanze ryo kwakira umwuka wera. Iri sezerano ryo kwakira umwuka wera ntabwo yaribwiye abagabo gusa, yaribwiye abagabo n'abagore, kandi arababwira ngo uwo nabamanukira azabagira abagabo. Abagabo ni ururimi rwacu rw'ikinyarwanda, ariko mu rurimi nyarwo ni abahamya. Mu Kirundi babita abashinga ntahe, ni uguhamya. Ni uguhamya, ni umugabo wo guhamya. Ndetse no mu Rwanda mu nkiko mu rurimi rw'ikinyarwanda iyo babaye mu rukiko baravuga ngo impamvu izana umugabo. Nubwo yaba ari umugore uzanye bamwita umugabo. Uwo ni we Bibiliya ivuga hano, muzaba abagabo bo kumpamya. Ntabwo ari abagabo b'igitsina gabo, ahubwo ni umuntu wese ushobora guhamya, uwo nguwo ni we witwa umugabo. Ni ukuvuga ngo yaba ari umugore cyangwa yaba ari umugabo, niwe uzaba umugabo wo guhamya. Rero turi umwe muri Kristo kugira ngo duhamye gupfa no kuzuka kwa Kristo. Niyo mpamvu yaba ari umugore agomba guhagarara imbere y'abantu agahamya gupfa no kuzuka kwa Kristo. Yaba ari umugabo agomba guhamya gupfa no kuzuka kwa Kristo. Ndetse ubirebye neza, umanutse muri iki gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa igice cya mbere ukasoma umurongo wa 13 n'uwa 14, Bibiliya ivuga amazina y'intumwa zakiriye umwuka wera. Ikavuga ngo basohoyeyo barurira bajya mu cyumba cyo hejuru, aho Petero na Yohana na Yakobo na Andereya na Filipo na Toma na Bartomayo na Matayo na Yakobo mwene Alfayo na Simoni Zeroti na Yuda mwene Yakobo babaga. Avuza amazina y'intumwa zagiye muri cya cyumba kuza kwambikwa imbaraga z'umwuka wera kugira ngo babe abagabo bo guhamya. Bavuza amazina ya zino ntumwa kuko zo turabizi bara abagabo. Bibiliya ugeze ku murongo wa 14 haravuga ngo abo bose, ngo hamwe n'abagore, abo bose izi ntumwa ziri hamwe n'abagore, ngo na Mariya nyina wa Yesu na bene se bakomezaga gusenga umutima uhuye. Aba bose izi ntumwa harimwo n'abagore, ndetse harimwo na Mariya nyina wa Yesu, bose bazamutse muri cya cyumba cyo hejuru bahabwa imbaraga z'umwuka wera. Niba umwuka yaramanutse akamanukira abagabo n'abagore bose, kandi yari yavuze ngo nabamanukira azabagira abagabo bo guhamya cyangwa azabagira abahamya, kuki umugore muri kino gihe wuzuye umwuka wera atahaguruka ngo abe umuhamya kandi nawe yarakiriye kuri uwo mwuka wera? Iki kintu abantu bagomba kugiha agaciro cyane. Imyizerere itandukanye abantu bagenderamo yo kumva gutandukanye nibabashe kumenya icyo ijambo ry'Imana rivuga, bagomba gusobanukirwa iki kintu ko umugore Bibiliya ibihamije neza ko nawe ari mu bakiriye umwuka wera kugira ngo abe umugabo wo guhamya. Umugabo wo guhamya yaba ari igitsina gore cyangwa igitsina gabo, uwo iyo yakiriye umwuka wera aba uwo guhamya. Kandi murabizi ko umwuka wera nta mupaka agira, azira umuntu wese, yaba umugabo yaba umugore. Kandi ubisomye ngira ngo ni muri Yoheri igice cya 3 umurongo wa 1, Bibiliya ivuga ngo mu minsi y'imperuka nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose. Muri abo bantu bose bavugamo ab'igitsina gore n'ab'igitsina gabo, ko bose bazasukwaho umwuka wera. Nusoma Bibiliya hariya muri Yoheri igice cya 3 uzabisangamo. Rero umwuka wera yaraje, yaziye abantu bose. Buri muntu wese wuzuye umwuka wera, yaba igitsina gabo yaba igitsina gore, akwiriye guhagarara agahamya Kristo, haba mu bantu haba no hanze, akabwiriza ubutumwa bwiza. Ndumva arico nasobanurira abantu kugira ngo babashe kucumva neza, basobanukirwe ikintu abantu bibaza ngo ese umugore yahagarara mu materaniro akagira icyo avuga kandi Bibiliya ibibuza. Aha ni ukutumva neza ijambo ry'Imana.
niyo mpamvu dukangurira abantu rwose kwiga ni ingirakamaro, iyo wize uramenya. Imana yo mu ijuru ibampere umugisha. Arakoze cyane pasiteri kudusobanurira neza uburyo umudamu yemerewe guhagarara imbere y'itorero, yaba yigisha yaba ayobora itorero, yuko abyemerewe, yuko Yesu ubwo yamanuraga umwuka wera cyangwa se ubwo yahamagaraga, ntabwo yahamagaye abagabo gusa, ahubwo icyabuzaga abadamu kuvuga nuko bakundaga gusakuriza mu iteraniro. Rero abadamu pasiteri ni iki wababwira? Kuko abadamu benshi muri iyi minsi ya none bajyaga bitinya, cyangwa se n'abagabo babo ugasanga umugabo afite ikibazo, kuko abadamu bajya baba intwari iyo binjiye mu bintu babyinjiramo cyane, ugasanga bashyizemo n'imbaraga. Ese abadamu ni ubuhe butumwa wabaha muri iyi minsi ya none, cyangwa se n'abagabo babo? Kubera ko hari ukuntu bajya kubona ukabona abagabo batsikamiye abadamu, usanga umudamu afite ishyaka ryo kuvuga, afite ishyaka ryo gukorera Imana, ariko ugasanga umugabo aramubwira ati ceceka, Bibiliya ntabwo ikwemerera kuvuga. Ese muri iyi minsi ya none twagize umugisha wo kubana nawe pasiteri, ni ubuhe butumwa wenda turimo tugenda tugana ku musozo wahereza abadamu, kubera yuko tumaze gusobanukirwa neza yuko abadamu nabo bemerewe kuvuga ubutumwa bagahagarara imbere y'iteraniro, cyangwa se wahereza abagabo bajyaga babuza abagore babo kugira ishyaka ryo kuvuga ubutumwa? Ndakoze cyane. Icyo nabwira abamama babyeyi bacu ni uko bashira ubwoba. Niba umubyeyi warahamagawe, warumvise ijwi ry'Imana ari guhamagara gukorera Imana, shikama ukorera Imana. Ijambo ry'Imana rirabikwemerera. Gusa icyo ngusaba, korana n'umutware wawe neza, umwicaze umuganirize, umubwire umuhamagaro wawe awumve, hanyuma agushigikire. Nibyo byiza, kuko udashigikiwe n'umugabo ntibyagenda neza, ndetse n'umugabo nawe ubwe umudamu atamushigikiye ntabwo bimera neza. Ariko rwose mushira ubwoba, mushira amanga. Niba mwarahamagawe, muhaguruke mukorera Imana, mureke kwitinya. Rwose ibi byanditswe byera nabibasobanuriye, cyane cyane mwababyeyi mwe mubyumve. Nuko iturufu yafashe mwebwe uwo munsi, basanga rimwe murimo gusakuza, ariko byari bitewe nuko batarimo bumva neza, bifuza gusobanuza. Ariko rwose muremerewe, muhaguruke mukorera Imana. Impano zibarimo mureke kuziryamisha, mukorera Imana. Ariko nanone ndangiza nsoza, nsabe n'abatware bafite abadamu bafite imihamagaro yo gukorera Imana, nimubashigikire, kuko iyo muhamagaro yabageza kure, kandi iyo ni iri mu murongo w'Imana wo kugira ngo Imana ibazamure igira aho ibageza. Kuko impano y'Imana iba yarayihaye uwo mubyeyi cyangwa uwo mudamu wawe, kugira ngo igire icyo yubaka mu bwami bw'Imana, ndetse igire n'icyo yubaka ku muryango wawe. Rero mushigikire, mufate ukuboko, aho ubona bitameze neza amugira inama, mukomezanye mu rugendo rujya mu ijuru no mu gukorera Imana. Imana yo mu ijuru ibampere umugisha. Urakoze cyane ku nama nziza ugiriye abagabo, ku nama nziza ugiriye abadamu, ko bakwiye kubohokana kugira ngo babashe gukorera Imana. Cyane cyane abagabo wasangaga abadamu rwose tubatsikamira, tutababohora gukorera Imana, ariko tumaze gusobanukirwa neza dushingiye ku ijambo ry'Imana bamaze kudusobanurira. Kuko kenshi hari igihe abatwigisha batuganiriza bakadusomera ibyanditswe byera, ariko ntibadusobanurire neza. Ugasanga hari icyanditswe gisomwe, ariko hari aho cyavugiwe n'impamvu yatumye icyo cyanditswe gisomwa, ugasanga ibyo ngibyo biciye hejuru. Ariko ubu noneho pasiteri aradusobanuriye neza impamvu Pawulo yabuzaga abadamu gusakuza mu rusengero cyangwa se mu iteraniro, bari uburyo bwo kugira ngo babashaga gusakuza, ariko batari basobanukiwe neza ibiri kuvugwa cyangwa se ibiri kwigishwa. Ntabwo Pawulo yabujije abadamu kuvuga mu rusengero, abacecekesha ngo bo kuvuga Imana. Abadamu rero uruhare ni urwanyu, murakomore kugira ngo muhagarare, mwongere muvuge Imana, muvuge ubutumwa bwiza. Murakoze rero pasiteri, tuganiriye ku musozo. N'ubundi abakunzi ba Timas TV tubararikiye yuko ubutaha tuzongera kubana n'umukozi w'Imana
Tubibutsa yuko mugomba gukora subscribe, share na comment yanyu irakenewe kugira ngo dusobanukirwe neza ibyo abantu batumva, kubera yuko twagize umugisha wo kubana n'umukozi w'Imana Pasiteri kugira ngo arusheho kudufasha kugira ngo turusheho gusobanukirwa neza. Rero mugiye mujya muri comment mutwandikire, mutubwire icyo mwifuza kugeraho cyangwa se n'icyo mwifuza gusobanukirwa. Imana ibahe umugisha. Numva twabwira Pasiteri agasoza asengera abakunzi bacu kugira ngo tuzongere guhura mwese mukiri mu buntu bw'Imana. Yego, reka twubahe Imana dusenge. Mwami Yesu, turagushimiye kuko udushoboje gutanga ikiganiro kandi gitera ababyeyi b'abamama intege kugira ngo bahaguruke bakore umurimo bahamagariwe. Rero turagusaba Mwami Yesu kugira ngo uhagararane n'ababyeyi, ubakomeze, ubambike imbaraga, babashe guhaguruka bakora uwo murimo wabahaye. Kandi turasengera abantu bose bazakurikirana ikiganiro bazabashe kumenya ukuri, kandi uko kuri kuzaba bature mu byo bibwira kubijyanye n'iri jambo bijyanye n'abamama. Reka iri jambo rizagire abo ryungura ubwenge kandi ryigisha abantu, kandi rigire nabo bihagurutsa mu murimo wawe. Turagushimiye Kristo kuko uzakomeza kubana natwe kandi ukatwagura no mu bindi biganiro byose bizakurikiraho. Mahoro yawe naganze kandi ategeka isi yose, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti dusenze, amen.